Bambwiye ko afite ikinyafu cya danger. Nze muhamagare mbona abanza nyiteho noneho fresh mwe bakabya. Kanze mbikore. Halo, animate, bite? Meze neza. Ko wabuze se? Sha animate, mwana, ndagushaka, hari akabazo mfite wangeraho nkakubwira. Oya, ntabwo nagusanga mu biro, ahubwo nagira ngo unsange mu rugo. Hari akantu nashakaga kukubwira, ariko nta birenze, birihutirwa kandi. Sawa sawa, urakoze, ngabanguka. Wow, umwana ndamwemeje kandi disi buragiye kuza. Umva, arampa ikinyafu, bambwiye ko afite ikinyafu cya danger. Umva, natakinkubita ntabwo turi busobanuke njye nawe kabisa. Umva, nataruke shoti shoti kakoze. Harahiye. Oh wow. Ese ni chéri wawe? Nakubwire. Ntabwo ni animateri wawe, ntabwo ni chéri wawe. Nakubwire nyine akantu nashakaga kukubwira, kuko hari ibintu nyine nashakaga kukubwira, sibyo? Nyine hafi hafi. Mbwira, wicaye hariya. Nyine ngwino nkubwire cyane nyine. Gusa ko wabwiye ngo ufite ikibazo, ufite ikihe kibazo? Si ikibazo. Mbwira ikibazo ufite. Nashakaga ko muha ikinyafu, bambwiye ko ufite ikinyafu cya danger. Mbwira iki? Ikinyafu. Apfa winyipfisha. Umva nyine nkubwire, umva akabazo mfite. Nyine ngiye nashakaga ko ubaga turi basi tukabikora kugira ngo numve ntuje. Kandi seriye sha, mbabarira. Mbwira ndi hano ahubwo. Basi mbabarira. Ufite ikihe kibazo? Nyine umva, si ikibazo mfite. Ndashaka ko umpa nyine tukakora sex, nkaguha mu byo nashakaga, si byo se? Oya. Nshavayo. Tuzakora njyewe nawe tujye animateri njyewe. Ndashaka ko dukora imibonano, icyo nari nguhamagaye. Urabikora cyangwa ntubikora? Nyine urabikora cyangwa Nibyo wampamagariye se? Nyine urabikora, okay, urabikora cyangwa ntabwo ubikora? Urabikora cyangwa ntubikora? Njye ndashaka yuko undongora. Mbese ubushyire Urabikora cyangwa ubushyire ntabwo? urufunguzo hariya. Ndashaka ko tubikora. Wanyweye inzoga, wanyweye iki? Iyi nawe Izi zose niwe nyine nari wazinyweye? nakwiteguye. Fo. Iyi Wasinze mbese none? Aha, ntabwo ari ugusinda, kandi ibi ngibi nari narabiteguye. Nyine urabikora cyangwa ntabwo ubikora?